ibyiringiro mu buzima bwawe hari ibyo uzi ibyo ni imputagihe n'indagire foro igisigaye ni ahazaza uko bizamera ntabwo mbizi none se urashaka guhangana n'ahazaza nta gushidikanya nta n'ubwoba kurikira ikiganiro ibyiringiro by'umugisha kuri radiyo ijwi ry'ibyiringiro dutegereje ibyiringiro by'umugisha ari byo kuzaboneka ku bwiza bwa Yesu kirisito ari we mpana yacu ikomeye nk'umukiza ibyiringiro by'umugisha shuti mukundwa wo ukurikiye radijwi ry'ibyiringiro fm ijana na gatandatu n'ibice bine ndagusuhuje ubuntu n'amahoro biva ku mwana adatawa twese no ku mwami wanjye yesu christophe bibane nawe ngo uhaye ikaze mu kiganiro y'ibyiringiro by'umugisha uyu munsi tugiye gusukura ikiganiro twatangiye mu minsi ishize aho twagiye turebera hamwe intambara zivugwa mu isezerano rya kera rya bibiliya maze tukagenda tubona uburyo imana yagiye irwanirira ubwoko bwayo bwa israel ndetse tubona n'impamvu yagiye itera imana kwemera ko zibaho isanganyamatsiko nyamukuru y'iki kiganiro iravuga ngo urugamba si urwacu ni urw'imana naho ingingo tugiye kuganiraho uyu munsi ikaba ivuga ngo inzira iganisha ku kunesha umugabane wa kabiri mu mugabane wa mbere twabonye inkuru y'umwami wa kane wa yuda witwaga Yehoshafati tubona mu gitabo cya kabiri cy'ibyo ku ngoma mu gice cya makumyabiri muri iyi nkuru bibiriya itubwira uburyo igihe kimwe abayudu abatewe n'abamowabo n'abamoni maze umwami Yehoshafati afatwa n'ubwoba atakambira uwiteka ubwo Yehoshafati hoshafati iyabona agatewe n'ingabo nyinshi ntabwo ibitekerezo bye byari ku mubare w'ingabo zirenga miliyoni yari afite cyangwa se ku ntwawaro yari atunze ahubwo yasabye abayuda bose kwiyiriza ubusa no gusenga maze bagasaba uwiteka kubatabara ibitekerezo bya fati byari biri ku magambo uwiteka yababwiye muri iryo teraniro ryo gusenga akoresheje uwitwaga hazayeri ayo magambo y'indemamutima akaba aboneka ku murongo wa cumi na gatanu w'iki gice cya makumyabiri mu gitabo cya kabiri cy'ibyo ku ngoma nk'uko nabivuze haza amaze kuzura umwuka w'uwiteka yahise aterura aravuga ati ni mwumve yemwe mwese namwe baturage b’i Yerusalemu nawe mwami Yehoshafati uku ni ku witeka avuze mwitinya kandi mwe gukurwa umutima n'izo ngabo nyinshi kuko urugamba atari urwanyu ahubwo ni urw'imana yehoshafati yizeye imana uwo mwanya urugamba ruba urwayo maze irarumutsindira yamahanga yaramuteye yaje kuneshwa ku buryo butangaje maze bituma igihugu cya yuda gitangira gutinywa mu karere cyari giherereyemo ibihugu byo mu karere bikajya bizanira amaturo yoshafati biramukungahaza akahava we n'igihugu cye kuko bari barahawe umugisha n'uwiteka uyu munsi tugiye gukomeza tureba uko yehoshafati amaze guhirwa n'uwiteka bikomeye yaje kwitwara ese isomogye nawe tumwigiraho ntirihe ahangaha ndagira ngo nkumenyeshe yuko uwo muri kumwe kuri mikoro ari erike ruhangara mbere yuko dukomeza reka tubanze dusenge uri imana ishobora byose imana imenya byose kandi imana ibera hose rimwe icyubaherokibi cyawe iteka ryose tuguhaye ishimwe ukwiriye ku bwineza yawe nyinshi uduhundagazaho igihe cyose turagushimira kandi ko utubashishije gusubukura iki kiganiro ndetse ukaba utubashishije guhurira kuri uyu murongo wa radiyo n'umuntu wese umurikiye uyu mwanya turagusaba ngo ukomeze uduhuze muri iki kiganiro kugeza ku musozo he kugira ikintu na kimwe cyatuma ubutumwa bugikubiyemo butagira kuwugikurikiye ibi tubisabye mu izina rya yesu Amen iyi ni radiyo ijwi ry'ibyiringiro fM ijana na gatandatu n'ibice bine turi mu kiganiro ibyiringiro by'umugisha tukaba kandi tugiye kureba uburyo yiyoheje umwami wa yuda yitwaye ubwo imana yamukizaga abanzi benshi bari bamuteye ndetse igakungahaza igihugu cye nawe ubwe turareba kandi n'ibyiringiro dukura muri iki gitekerezo ariko se yehoshafati amaze gukira icyari kimugoye amaze gukomera no kwamamara mu mahanga kubera ubukungu bwe n'ubw'igihugu cye bwari bwifashe neza nyuma yaho yitwaye ate iyo dusomye muri iki gitabo cya kabiri cy'ibyo ku ngoma mu gice cya cumi n'umunani umurongo wa mbere tuhabona amagambo avuga ngo yehoshafati yari atunze cyane afite icyubahiro gikomeye bukeye aba bamwana wa ahabo ese ubu bukwe bw'umwana wa yehoshafati umwami w’abayuda n’uwa ahabo umwami wa isiraheli bwagize mu maruki kuri buriya bwami bwombi haba mu by'ububanyi n'amahanga ndetse no mu bya Mwuka icyo navuga ahangaha nuko kwifatanya k'umwana w'intama n'urusamagwe n'ibintu bitumvikana n'ibintu bigayitse ntaba hantu niko nabyita gushyingiranwa ko aba ari abana b'abami bombi kwashimangiye amasezerano yohoshafati yakoze amateka agaragaza ko hari ibyo yohoshafati atabashije gukora mu mavugurura y’ibya Mwuka hari ibitarabashije gukorwa mu ivugururwa ry'iby'umwuka yohoshafati yatangije bitewe nariya masezerano yagiranye n'ahabu ibibi bitagira uko bingana bya yoramu mwene yohosha n'umugore we atariya mwene ahabu byabaye nk'ibizimya urumuri imana yari yaracanye ku ngoma y'ibikorwa byiza ya iyo bitaza kuba ari uko imana yagiriye isezerano dawidi yuko urubyaro rwe ruzahora ku ngoma naho ubundi ntabwo byari gushoboka kari kabaye yohoramu na atariya bagerageje gusenya iryo sezerano ryatanzwe babaye nk'ababigeraho ariko imana irabatambamira gukingiranwa kuriya musore wari kuzaba umwami wa yuda n'uriya mukobwa w'umwami wa isiraheli ahabo nta kindi kwamaze uretse kumeneka kw'amaraso menshi ndetse no guteza ibibazo bitagira ingano mu bwami bwa yuda uko bigaragara iho kugirana ubumwe bwabuzanijwe na israel yashakaga gukomeza ubwami bwe igihe kimwe yigeze ajya kwifatanya na ahabu mu gutera abanyasiriya kugira ngo yisubize ahitwa iramotiga riyaadi ayambure umwami bene hadadi gushakisha umubano cyane no kugira inshuti byamuhumye amaso bitwikira gushyira mu gaciro kwa murangaga muri kiriya gitero abahanuzi barabihanangirije ngo ntibajyeyo rwose ariko babirengaho barakigaba maze ahaba umwami wa israel akigwamo ariko yohosha fati agikira hamana nk'uko tubisoma mu gitabo cya kabiri cy'ibyo ku ngoma mu gice cya cumi n'umunani umurongo wa makumyabiri n'umunani kugeza mirongo itatu na kane yohosha fati iyo kubuza ahabu ngo ntatere hariya hantu kubera ko umuhanuzi nuza yari yabwiye ahabu ko naramuka agabyeyo igitero atazava yari muzima iyo ahabu aza kumvira uriya muhanuzi amaherezo ye ntaba yarabaye ari iya ntabwo aba yarapfuye rwose ariko yihosha fati yashyigikiye ahabu mu kwinangira kwe yifatanije nawe muri gahunda y'embi yabuzanijwe n'imana yihosha fati yashoboraga gukiza ubuzima bwa habu yari afite inshingano ikomeye ariko yayitezutseho yakoze nka bya bindi abanyarwanda bavuga ngo usenyurwe umuteze umuhoro we turi kumwe mu kiganiro nguku ko abantu bajya bananirwa kugira inshuti zabo inama nziza z'ingirakamaro ahubwo bakabagira inama zihuje n'ibyo banyura ubwite bashaka ibyo bashaka kumva ndetse bakabatiza umurindi mu kuzishyira mu bikorwa kandi babibona neza ko icyo cyemezo gishobora kuzagira ingaruka mbi Kuriya kwifatanya kwa Yehoshafati na ni ahabu ngo batere iramutiga reyadi kwerekana neza ko abantu beza badahora ari beza igihe cyose ndetse ko abantu bashishoza badahora bashishoza igihe cyose hari igihe bashobora kwibeshya hari igihe bashobora gukora ibibi hari igihe abantu bashobora gukora iby'ubwenge buke kandi ubusanzwe bari abantu rwose bareba kure bari abanyabwenge yehoshafati yari umwe mu bagize isezerano imana yagiriye dawidi uyu mwana w'isezerano nubwo yakoze amakosa yaragawe ariko ntiyaretswe ntiyatawe yarahanwe ahanwe kubwo ibikorwa bye bibi ariko ntiyaciriweho iteka ngo avumwe cyangwa se arimburwe imana yakomeje kunyuza uruhererekane rw'abami muri iyo hocafatiti n'abamukomotseho umugambi nyamukuru w'uru ruhererekane rw'abami kwari ruguru ngo umwami kirisito azabashe nawe kuba muri urwo ruhererekane rukomoka kuri dawidi ndetse akomoke mu muryango wa yuda nk'uko byari byarasezeranijwe kubera rero ko imana yari yaragiriye dawidi isezerano yarinze ijambo ryayo yakomeye ku isezerano ryayo ibikorwa by'urukoza soni bya atariya umukobwa wa habo akaba n'umukazana wawe hosefati ndetse n'ubwicanyi bukomeye yaje gukora muri uriya muryango wa cyami yashatsemo i Buyuda byashoboraga guhanaguraho ruriya ruhererekane rw'inzu ya dawidi ku ngoma ariko imana yamwitambitse imbere imana yamukomye mu nkokora yaburijemo uriya mugambi mubisha muri buriya bwicanyi bukabije tubona muri iki gitabo cya kabiri cy'ibyo ku ngoma mu gice cya makumyabiri na kabiri umurongo wa cumi kugeza uwa cumi na kabiri igihe kimwe atariya yicishije abana b'umwami bose icyo gihe umwami ahaziya mwene yoramu yari amaze gutanga maze atariya ushobora kuba yari ageze mu za bukuru ahita ashaka kwigarurira ubwami bwa yudanuko ni ko guhiga abakomoka mu muryango wa cyami bose bashoboraga kuzamubangamira muri uwo mugambi we wo kwigarurira ubwami bwa yuda kandi akomoka mu majyaruguru mu bwami bwa yishe abana b'umwami bose yenda kubatsembaho kandi barabuze ukuru be wumve ko rwose byari bikomeye wumve ko yari afite irari ry'ubutegetsi bikomeye cyane ryo ku rwego rwo hejuru imana ariko ntiyamukundiye kubatsimbaho kuko haje kurokoka umwana umwe mutoya witwaga wasi uyu mwana akaba ari we waje kwima ingoma ya yuda nk'uko imana yabisezeranije dawidi n'urubyaro rwe maze uruhererekane ntirwacika rurakomeza ibi bikaba bishimangira ko nta muntu n'umwe ushobora kurogoya umugambi w'imana kandi birerekana ko imana igira uruhare mu mateka ya muntu mu mateka y'isi ese tugarutse ku gitero kiramoti gariyadi di tuhabona irihe somo amagambo y'abahanuzi b'imana yagombaga kuba yarumviwe ijambo umuhanuzi mikaya yatangarije ahabu ryasohoye nk'uko yari rimubwiye ahabu yagiye kuri ririya rugamba nk'uko twabibonye ibi biratwereka isomo twese ryo kwizera ijambo ry'imana muri kiriya gitekerezo bibiri tubwira ko ahabu mbere yuko atera hariya hantu yehoshafati yabanje kumugira inama yo kubanza kugisha inama ijambo ry’Uwiteka witeka ni uko ahabu akoranya abahanuzi bagera kuri magana ane bose arababaza ati dutabare yigare yadi cyangwa se ndorere baramusubiza bati zamuka rwose kuko witeka azahagabiza umwami umurongo wa gatandatu w'igice cya cumi n'umunani uravuga ngo ariko yehoshafati arabaza ati mbese nta wundi muhanuzi w'uwiteka uri hano ngo tumubaze umwami w'abisiraheli asubiza ati hasigaye undi mugabo tubasha kugisha inama z'uwiteka ariko ndamwanga kuko atampanurira ibyiza keretse ibibi gusa wowe n'imikaya mwene imura shuti wowe nkurikiye ndagira ngo mubwire ko burya abanyakuri akenshi ntibakundwa yohoshafatati aravuga ati mwami w'ibivugutyo nuko mikaya bamutumaho nuko mu gihe bagiye kuzana mikaya babahanuzi basigara bibeshyira umwami ahabo bamwizeza ibitangaza bamubwira uburyo ari igihangange ko azatsinda ruriya rugamba rwose ko azatsinda basiriya maze intumwa yagiye guhamagara mikaya iramubwira iti mikaya rero twumvikane dore abahanuzi bose bahuje amagambo ahanurira umwami byiza bishoboke ko yashakaga kumubwira ko atakwiriye kunyuranya nabo mikaya yaravuga ati ndahiye uwiteka uhora aho icyimana yanjye iri buvuge nicyo mvuga mikaya yari umugabo utarya iminwa cyangwa se ngo agoreke ukuri akureba yatinyutse kubwira bariya bami babiri ko ruriya rugamba rutazabahira nyamara abandi bahanuzi bagera kuri magana ane bose bari bahaye umugisha igitekerezo cy'umwami shuti wowe nkurikiye tekereza umugabo umwe utinyuka kuvuguruza ibyavuzwe na bagenzi be bagera kuri magana ane bose bisaba kuba ufite imbaraga zikomeye cyane bisaba kuba uri umuntu wizera kuba uri umuntu utagurwa nyamara ibyo yatangaje byaje gusohora nkuko yari yabihanuye ibi birerekana ko igitekerezo cya benshi cyangwa se inama ya benshi igihe cyose si ko aba ari nziza hari igihe umuntu umwe gusa aba afite ukuri kurusha abantu magana ane bose iyi si ikeneye abantu b'abanyakuri nka mikaya badatinya kuvuga ukuri kabone n'ubwo baba banyuranya n'ibishyigikiwe na benshi iyi si ikeneye abantu badatinya kuvuga ukuri nka mikaya kabone n'ubwo bahura n'ingaruka zikomeye nk'uko yahuye nazo kuko mbere y'uko bariya bami bajya gutera hariya hantu iramo tigali yadi aho yari yababujije kujya umwami wa isiraheli yasize atanze itegeko ko mikaya ahita afungwa kandi ngo akajya ahabwa ibyo kurya by'agahimano n'amazi y'agahimano kugezaho umwami azatabarukira amahoro mikaya amaze kubona ko byakomeye ku mwami yarakaye akaba afashe icyemezo cyo kumufunga ntabwo yagize ubwoba cyangwa se ngo yisubireho ahubwo yarabishimangiye yongeraho ati nuramuka utabarutse amahoro uwiteka azaba atavugiye muri gihe imbere y'abami babiri bose imbere y'ingabo zabo zitabarika imbere y’abahanuzi magana ane bose imbere y'imiryango ya gereza yari igiye kumufungurirwa ngo yinjiremo imbere ya kaga yari amaze kubwirwa azahurira na ko muri gereza ko guhabwa ibyo kurya by'agahimano n'amazi y'agahimano mikaya yahagaze ku maguru ye yombi ahagarara ku kuri kw'ijambo ry'imana nyamara ikibabaje nuko muri iyi si hari abahanuzi benshi muri iyi si hari abanyamadini benshi muri iyi si hari abitwa abakirisito benshi bagore kuri ku ijambo ry'imana bakabikora kugira ngo bireherezeho abantu benshi bakakugoreka kugira ngo bashimishe abakomeye bakakugoreka kugira ngo bibonere amaramuko bakakugoreka ntawe ubashyizeho iterabwoba bakakugoreka ntawe uri bubafunge bakakugureka byo kukugoreka gusa isi ikeneye abantu badatinya kwita icyaha mu izina ryacyo nshuti nshutiho wumurikiye ibyo bariya bahanoza b’ibinyoma ahabu yahamagaye batangaje bikwiriye kuduha isomo iryo somo akaba ari ukutibwira na rimwe yuko ibishimishije byose ibigaragara ko ari byiza byose ibishyigikiwe n'abantu benshi byose si ko biba bikwiye kwiringirwa ko ari ukuri Si ko biba ari byo ntabwo ari byo biba bikwiriye ntabwo nyamwinshi iba ifite ukuri buri gihe iyi si irimo abantu benshi bavuga ko bavugira imana iyi si irimo amatorero menshi avuga ko ari aya gikresito aya matorero agenda yigarurira imitima ya benshi yitwaje ijambo ry'imana nk'uko bariya bahanuzi babigenzaga nyamara muri aba bahanuzi bose buzuye mu isi muri aya matorero yose tubona mu isi harimo itorero rimwe gusa rivuga ukuri nyako ku ijambo ry'imana ritaguciye ku ruhande harimo rimwe rihagarariye ukuri n'ubwo abenshi baguca ku ruhande hari bake bashikamye ku ijambo ry'imana ry'ukuri mikaya ariko suriya mubano wa Yehoshafati na ni ahaba umwami wa isiraheli wari uri ku ruhe rwego ubundi mu by'ukuri tugarutse kuri Yehoshafati tubona ibikorwa bigenda byigaragaza bitangaje byabayeho ku ngoma ye umusaruro wavuye mu masezerano n'ubufatanye yagiye agirana na isiraheli nk'uko tubibona ni ugushyingirana ubwo bashingiranaga abana babo bagiranye ubufatanye mu by'ubucuruzi kandi muri ibi byose isi niyo yabaga ifite ijambo rikomeye kurusha yuda niyo yari cyane ikindi iyo hoshafati yasaruye muri buriya bufatanye bwe na isi iraheri ni uko yagezaho imana imwihaniza imana yagaye yuda ikoresheje abahanuzi iyo yashakishije umubano na isi kandi isi yari yarataye inzira y'imana agezaho we na ahabo wa isi bita abana babo amazina yitiranwa ni ukuvuga ngo umwe yiyumvaga mu wundi ugasanga umwe amwise Yoramu n'undi akaryita uwe. iyo urebye neza usanga muri isiraheri hari umwami witwaga iyoramu mwene ahabu hakaba na yoramu mwene yoshafati umwami w'ubuyuda ririya zina ubundi ni izina rimwe ibi rero birerekana ko umubano wa yoshafati ni ahabu wari wararenze uw'ibihugu w'ubucuruzi no gutabarana ugeze naho uba umubano w'imiryango yabo bahuje imiryango barashingirana bageza naho bashaka kugira abana bitiranwa abana bumwe bakaba n'abana bundi ni rwo rwego bari bagezeho amaherezo se ya yehoshafati byaje kumugendekera bite inkuru y'ingenzi mu buzima bwe ni iyabayeho mu bihe biheruka by'ingoma ye mu myaka ye ya nyuma uko bigaragara umuntu yavuga ko uburyo yateje imbere ubwami bwe uburyo yiteje imbere we ku giti cye n'uburyo yitwaye mu bibazo yahuraga nabyo burigaragaza yakoreye neza igihugu ariko nta byera ngo byerangode yaje kugawa no guhanwa bitewe n'uko yafashije inkozi z'ibibi kandi agakunda abangu w'iteka nk'uko tubisanga ku murongo wa mbere n'uwa kabiri w'igice cya cumi n'icyenda k'iki gitabo cya kabiri cy'ibyo ku ngoma turi gusoma uyu munsi handitse ngo bukeyeyeho shafati umwami w'abayuda atabaruka amahoro asubira iwe i Yerusalemu yehu mwene Hanani bamenya arasohoke ajya kumusanganira aramubaza ati hari n'aho watabaye abanyabyaha ugakunda abanga uwiteka ahangaha ndakwibutse ko bariya banyabyaha yatabaye bikamutera kugawa gahwa bariya bangaga uwiteka yakundaga ari umwami ahabu wa isirahere ntabwo rwose uriya mubano wabo wigeze unezeza imana ariko nubwo yari yaragiranye amasezerano yo kubana na ahabu kandi imana itabyemera ntabwo yahereye ko imureka kuko hari ibyiza byamubonekagaho kuko yarwanije gusenga ibishushanyo ndetse akagambirira mu mutima we gushaka imana nk'uko yewe yakomeje abimubwira ku murongo wa gatatu shuti wowe turi kumwe mu kiganiro ahari ushobora kuba wibaza impamvu yihushafati yagawe azize gukunda ahabu kandi umuntu w'imana wese agomba kurangwa n'urukundo kandi agakunda buri wese kabone n'ubwo yaba ari umunyabyaha aha icyo nakubwira ni uko ari byo koko abantu b'imana bagomba kurangwa n'urukundo rutarobanura abantu bose ariko urwo rukundo ntirutange uburenganzira bwo kwifatanya n'abadakunda imana ntabwo abakirisito bemerewe kwifatanya nabo badahuje kwizera ngo bavaho bashyingirana ngo bagirane ubufatanye muri byose impamvu nta yindi ni uko imana yagiye ibibuzanya yegera ngo ikingire abantu bayo batazavaho bandura ingeso mbi z'abatagendera ku kuri kw'ijambo ryayo cyangwa se bakazavaho bahinduka dukurikije rero uriya mubano wa yehoshafati umwami wa yuda nahabu umwami wa isiraheli tubona ko wazaniye umuryango wa yehoshafati fati ingaruka mbi kugezaho atariya umukobwa wa habo washatse mu muryango wa yuda ashaka gutsembaho umuryango wuriya mwami sebukwe bukwe agambiriye kwigarurira ubutegetsi bwa yuda agambiriye ahari kubwomeka ku bwami bw'iwabo bwa isiraheli agambiriye ahari kuvuguruza ijambo ry'imana yari yarasezeranije umugaragu wayo dawidi k'urubyaro rwe ruzahora ku ngoma ya yuda nk'uko imana itabyishimiye ku gihe cya ihohoshafati n'uyu munsi rero ntabwo yishimira ubufatanye bw'abizera n'abo batizera kimwe nk'uko imana itishimiye gushyingirana kwa na ihohoshafati nako n'uyu munsi itishimira gushyingiranwa kw’abayizera by'ukuri n'abo badasangiye kwizera birashoboka ko ihohoshafati yabonaga ko ari uburyo bwiza bwo kwagura umuryango birashoboka ko yabonaga ko ari uburyo bwiza bwo kugwiza amaboko birashoboka ko yabonaga ko ntacyo bitwaye ariko ingaruka zabaye mbi cyane shuti wowe nkurikiye birashoboka ko ushobora kuba ubona ko gushyingiranwa nuwo mudasangiye kwizera ntacyo bitwaye ndetse ushobora kuba wibwira ko ari uburyo bwo kwagura ubutumwa bwiza ukaba wibwira ko uzamuhindura mukagira kwizera kumwe ariko ndagira ngo nkubwire ko ari ukwibeshya cyane nk'uko ibyabaye kwa yehoshafati bibitwereka ingaruka zishobora kuba mbi cyane niyo mpamvu ari ukubyirinda aha nanone nagira ngo nkubwire ko uwo musangiye kwizera atari umuntu wese muri mu itorero rimwe kuko mushobora kuba musangiye itorero ariko adakurikiza iby'iryo torero ryizera aha nanone nuko uhitondera ariko kandi nanone ubaye waribeshye ukagirana amasezerano y'ubufatanye ukagira amasezerano yo gushyingiranwa n'uwo mudahuje kwizera ntabwo ukwiriye kuyavamo ntabwo ukwiriye rwose gutandukana nawe kuko yenda ahari hariho ibyiringiro ahari urwo ni rwo rugamba ukwiriye kurwana ukwiriye guharira imana ikarukurwanirira ikagufasha kumugarura cyangwa se ikakwereka uburyo witwara nubwo waba waragiye utayigishije inama cyangwa se udakurikije gahunda yayo none se ni irihe somo ry'ingenzi twakura mu buzima bw'uriya mwamiyosha fati ni ibihe by'iringiro twavanamo shuti nshutiweho nkurikiye nk'uko twabibonye igihe kimwe abamo wabo abamoni n'abedomu ubwo bahurizaga hamwe imbaraga bagatera yuda baturutse mu majyepfo nk'uko twabibonye yehoshafati yashakishije imana cyane yehoshafati ntiyari yarakuriye mu mwuka mubi wa politiki ntabwo yari yarakuriye mu mivurungano ku gihe cy'ingoma ya se witwaga asa yuda yiberagaho rwose mu mahoro ntabwo rwose yehoshafati hoshafati yari yarigeze amenya iby'amakimbirane mbere y'uko ingoma ndetse n'igihe kimwe ubwo abanyetiyopiya biyigeze babatera ngo barasenze imana irababatsindira ni uko nk'uko twabibonye mu gice cya makumyabiri ubwo yabonaga biriya bihugu byishyize hamwe ngo bimutere yohosha fati yahamagare yuda yose nk'igihugu cyose igihugu kimwe kwifataniriza hamwe mu masengesho adasanzwe ni uko mu gihe bari bakirimo gusenga bavugana n'imana mbere y'uko bavuga ngo ameni imana yahise imenyesha ubushake bwayo wa mugabo twabonye witwaga hazayeri ingingo z'ingenzi zari zikubiye muri ubwo butumwa tubona ku murongo wa cumi na gatanu na cumi na gatandatu ntabwo ko ukumara abantu bayo ubwoba gusa cyangwa se kubashishikariza guhagarara bashikamye cyangwa se gutegereza ko imana ibarokora ahubwo ingingo nyamukuru yari ikubiye muri buriya butumwa imana yahaye hazayeri ngwabushyikirize Yehoshafati n'abayuda yari ukubamenyesha ko urugamba atari urwabo ahubwo ari urw'imana mu magambo ye ahazayeri yarababwiye ati ni mwumve yemwe bayuda mwese aya magambo nayasomye namwe baturage b'i Yerusalemu nawe mwami Yehoshafati uko ni kuwite kavuze mwitinya kandi mwe gukurwa umutima n'izo ngabo nyinshi kuko urugamba atari urwanywa ahubwo ni urw'imana shutiwe twahuriye ku murongo w'ibyiringiro fm ijana na gatandatu n'ibice bine uyu munsi birashoboka ko ushobora kuba uhanganye n'ibibazo bikomeye cyane mu buzima bwawe bwa buri munsi birashoboka ko waba ufite ibibazo by'urusobe mu myizerere yawe birashoboka ko satani yakugotesheje ibigeragezo byinshi birashoboka ko waba uhangayikishijwe n'ahazaza hawe cyangwa se ukaba uhangayikishijwe n'ahazaza h'iyi isi yacu muri rusange ndakumenyesha ko ubishatse ariya magambo imana yabwiye Yuda na yehoshafati nawe yaba yawe uyu munsi urugamba si urwanyo n'urw'imana urugamba si urwawe n'urw'imana imana izakurwanirira ikiganiro cyacu reka tugisubikira aha ngaha uyu munsi naho uba utaha wari kumwe na erike ruhangara ndangije ngusabira ngo imana yangibane nawe igufashe mu bibazo uhura nabyo kandi jya ukwibutsa ko utari wenyine kuko urugamba rurwayo bisabye mu izina rya yesu amenu ibyiringiro mu buzima bwawe hari ibyuzi ibyo ni imputagihe n'indagire foro igisigaye ni ahazaza uko bizamera ntabwo mbizi none se urashaka guhangana n'ahazaza nta gushidikanya nta n'ubwoba kurikira ikiganiro ibyiringiro by'umugisha kuri radiyo ijwi ry'ibyiringiro dutegereje ibyiringiro by'umugisha ari byo kuzaboneka ku bwiza bwa Yesu kirisito ari we mwana yacu ikomeye nk'umukiza E bjiririru, bjumutisha.